Aha, uyu munsi ni imiriro, uyu munsi ewa ni faya, ibintu biri kuba biratangaje, mbega sinzi ukuntu nabibabwira, ariko uyu munsi naje kugira ngo tuganire turebe ngo ese ibi bintu biri kuba kuzihe mpamvu. Muri iyi minsi nabonye ibintu bintera ubwoba kandi biranababaje cyane. Ati rero ni ibihe, ndagira ngo ukore subscribe, ukore share ndetse utere comment kugira ngo ibiganiro nk'ibi bigenda biba buri munsi ujye ubikurikirana hano kuri ku murongo wacu wa YouTube kuri Karame One TV. Turi hano ku bwanyu. Mu minsi ishize cyangwa se mu cyumweru gishize hagiye ibintu biteye ubwoba. Ndibaza ngo ibyo bintu biri kuba kubera iki, cyangwa se biri kuba mu zihe nzira? Kuki abantu bakomeje kwiyahura ari benshi? Aba bantu bari komeje kwiyahura bikanze iki? Ese muri make ikintu nshaka kwibaza, ni ikintu nibaza, bagiye kureba iki epfiriye? Ngiye ndi kukubaza muntu uri kwiyahura, ufite imigambi yo kwiyahura, ushaka kujyana iki epfiriye? Iki kintu twese nta muntu kitababaje, nta muntu kitababaje. Si ibyo gusa, turakiri mu karere ka Kayonza. Hashize iminsi twumva andi makuru, hari umuntu wiyahuranye n'umugabo we, bose umwe yahaye undi ibyangiza ubuzima. Tukibaza ngo ibi bintu biri guterwa n'iki? Biri guterwa n'iki? Ese ni ubukene bukabije? Ese kera ntihabaga ubukene? Mu minsi yashize hari n'umugabo uherutse kunywa ibinini by'imbeba, n'abandi benshi tugiye twumva, dufite amalisite yabo. Tukibaza ngo ibyo biri guterwa n'iki? Ariko birabaje kuba nta n'umwe wabaza ibyo bintu ngo ese ni izihe ngamba ziri bwafatwe. Ikindi, ku munsi, ku ijoro ryakeye, igihe Rayon Sport na APR bakinaga umukino ubahuza mu gikombe cya, muri anga ntabwo ujya nk'ibintu by'imikino cyane, ariko ndumva uri mu gikombe gikuru. Uwo mukino wabahuje ku itariki 10 ejo bundi, mu minsi ingahe yashize. Bukeye bwaho nibwo twumvishe amakuru ngo hari umuntu wiyahuye azira intsinzwi y'ikipe ya Rayon Sport. Ariko bwibaza ngo natwe ubwacu turi kubona iz'abayobozi bacu, turi kubona neza uriyahura ngo ikipe ya Sport yatsinzwe, uri Murenzi Abudara, wagombye kwiyahurira, akagombye kuba ari Murenzi Abudara. Abo ba Prosper, umuyobozi wa Sikoro, ese uriyahura se? Uri gishweka batsinze bya bitego se? Urinde wo kwiyahura kuko ikipe ya Sport yatsinzwe? Erega ari ikintu abantu mutajya mubasha kumanza kumurebe. Ariko turabivuga, tuza no ku mikoro tukabivuga, ariko sinibaza kuntu rero wewe ufata umwanzuro kuba ngiye kwiyahura kubera ko ikipe ya Rayon Sport yatsinzwe.
ndi kwibaza ngo uriyahura uri ntaga muri barwo nibi bitaro naguze byo kuri ijana ryose wariye ryirindazi naguze ariko uraho ngo ngiye ngo ndiyahura Rayon Sport uri murenza budara ukuri ufite kaye kazi mu ikipe ya Rayon Sport iraguhemba shaje kandi mbabwira rero mwabantu mwe yego uziyahura abandi tuzasiga turya ibyo bigori tuzasiga tubirya ibyo bishyimbo ibyo bijumbo hinze dusigare tubirya ngo wagiye mu buguryo bwo kwiyahura kuko gufata umwana wibyariye ukwiyahura nawe ukamwahura umugabo wawe cyangwa se umugore wawe mwashakanye mubwo ngo tuzatandukanywa muri mu biki tukiri aho ngaho murabizi habaye ibintu by'inzara abantu batitware bariye imitanga hari n'abajya kumva numva batebya hirya no hino ngo mu karere ka Kayonza ngo imitanga ngo nihenze ku isoko ngo irahenze ninde wari umutanga umuryohere ni iyihe hoteli watembereyemo cyangwa se wasohokeyemo baguha ifunguro ryitwa umutanga ariko mwajya muri kagatebya koko mwagaheka nyaboneka mwibutse gukora subscribe kuri Karame One TV kugira ngo ibintu nk'ibi bye kugenda bibageraho ariko twongeye tunibuke ngo sinifuza ko ari umukunzi wa Karame One TV wakwahura cyangwa se ngo yahure na mugenzi we murabura gushaka ibintu bibateza imbere cyangwa se ariko ngo mwagiye mu bintu by'amafuti Rayon Sport kandi umva ari ikipe 10 kumva ari abazungu ariko kibazo nuko nabonye babaye abazunguzayi urajye kwiyahura bari abazunguzayi ushaka iki n'abazunguze ko batemera no mu Rwanda koko duhinduke tureke ibintu tuba turimo dushaka ibyo gukora turebe ibyo ngibyo rwose uriyahura murenze buderega arariye uriyahura ba Prosper n'abandi bose bagacinya barabariye uriyahuriza iki muzi ko araramwe yararya Asumani wabuze igitego arariye none ugiye kwiyahura uzi gukora subscribe kuri Karame One TV kwengera n'ibyo bigenda bikomeze kubageraho si ibyo gusa si bero gusa dufite ama filime dufite ama comedy yewana ibintu byinshi by'ubwenge ikiganiro cyo nakagaruka murabizi ko rwose duhorana namwe ariko mwirinde gukora ibintu by'amafuti byo kujya mu bintu nk'ibyo reka nze mbwire mukanya dutegura cyo kiganiro hari umugabo yandikiye ambwira ngo mu karere ka Karongi ngo umugabo afashe twite by'ukuri niyo nkuru nandikaga hariya narebaga ng'umugabo n'umugabo wambaye ipantaro agakubitaho n'ikote agwaniye n'umugore muri hoteli nduru ziravuga washatse umugabo mugenzi wawe mukajya mu migeri n'ingumi urashaka iki ku mugore wawe koko urashaka iki ku mugore wawe mugabo buriya tuzanga tuze ku meza y'ibiganiro tuvuga ngo abagabo n'abagore cyangwa se igifu zabaye ubu se tubajije nk'umumeya umwe cyangwa se tukabaza nk'umuyobozi umwe tukavuga ati izi mpfu zo kwiyahura ziri guterwa n'iki cyangwa se n'iki gutuma bajya kwiyahura ndabizi nta kindi yasubiza byasubiza byende wa muyobozi yasubije ngo babajije ngo izi nkuba zo gukubitana ngo turazikora iki cyangwa se mu gushyira ize ngamba ngo no gukaza amarondo cyo gisubizo kwe gusubiza umuntu umuyobozi ngo turazirindisha irondo ni dasose murazirindisha iki izi mpfu mbega murazikora iki murakoze turi kumwe
ntiwajye gukora subscribe kuri Climate TV. Ciao ciao.